Mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wa nyuma ko ndagira ngo tuganire muri aka kanya kandi tuganire nk'uko bisanzwe ndabaramukije mwese aho muri abari mu kaga kangondo kangondo yataziruye banyahe kugira ngo abazi gushaka ibyaha bagire gute bayitware ndaramukije abanyarwanda mwese muri yo gereza nini ku isi nicyo giye gukira Rwanda ndabaramukije kandi mbihanganisha kugira ngo mushake igisubizo ntitugume mu marira ntitugume twibaza ngo bizagenda bite nta nkiko ziraho ngaho nta butabira buhari nta nzego z'umutekano zihari nta n'igisirikare gihari ibyo byose mubona ni indabo gusa ariko ntibikora kuko hakora umuntu umwe hakora umuryango umwe hakora kagatsiko kamabandi kamaze kudusomamo ko turi abatisi tudashobora kwinyagambura ngo tugire icyo dukora ariko umusemburo niwo bari gukora ndabamukije rero abari muri Tanzania mugira amahoro y'Imana abanda mukije mwese bo twavuganye mukomere kandi mukomeze umutsi kuko ibihe bya nyuma nibyo bigoye kandi ntabwo bizafata igihe kirekire mukomere abari mu Burundi mwese ndabaramukije ko mungana abari muri Congo abari Uganda abari muri Kenya abari ku isi yose muhengamiye abari Iburayi Amerika Asia na Australia n'ahandi na Oceania mwese ndabaramukije rero mugire amahoro y'Imana ariko kandi hasasa impunzi nyine ngira ngo muce ubwenge impunzi mumenye ko twinjiriwe n'abasuma biyambitse amakanisa benshi cyane ntibagaragara benshi cyane ntibashaka kuvuga ariko akazi bakora nuko bagakorera mu bakirisu babo
ama baba umini babo abo bizera babo nibo bakoreramo mwitonde rero mwitonde kuko ijambo ry'Imana turarifite kandi turarizi bari gushaka ijambo ry'Imana muri shakira kuri abo bapasteri mwitonde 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 ntabwo ari abapasteri gusa abapatiri bashe n'abayimambu bose abo ngabo bose bari muri misiyo biragoye rero kugira ngo aka kanya twizere uwo muntu uwo ari we wese kandi ntimukangwe n'amajambo bavuga ntimukangwe n'amajambo bavuga amajambo yuzuye ubwuzu amajambo yuzuye urukundo amajambo yuzuye ibiki ariko ntabwo ari byo bibaraje inshinga na hanyu rero gukoresha ubwonko bwanyu kugira ngo mumenye neza ngo uyu mupaseri ni nyabaki uyu shehe ni nyabaki uyu imamu ni nyabaki umuntu agomba kubanza akakwibwira kandi umuntu atakubwira ko mu gihugu hari akarengane muvi nyuma uwo n'umukozi wa shitani si umukozi w'Imana ndagira ngo tuganire ariko ku ngingo y'uyu munsi nyine mumvise ko ntanguje ka karirimbo ko duhetse bihehe ntabwo ari intama mu kigano cya izi niho nandi kubabwira rwa mujeri ko ruhagara mu ntama rugomba kwishushanya n'intama ariko rwa mujeri umunwa warwo n'umurizo warwo nibyo birutandukanya n'intama uyu munsi rero ntabwo ndibuze gutinda gusa hari byinshi cyane nabonye byatambutse ku mashene atandukanye ku bijyanye na kangondo nyine iyo bise banyahe kugira ngo babone uko bayirya nabonye ijambo mama Victoire yavuze asaba umukuru w'igihugu ariko kuri jyewe ndabizi neza ko abo muri gusaba nibo bari gukora ibyo ngibyo kandi ntibiteze guhinduka erega bakoze ibirenze ibyo sinzi impamvu abantu bafite ingorane abantu bafite ikibazo abantu bafite ubwoba bwo kuvuga mu izina nta wundi muntu ashobora gukora ibintu nka biriya muri kiriya gihugu atari iyo miryango y'agatsiko nta wundi muntu ashobora gukora ibyo bintu nta rindi bandi rikuru dufite muri kiriya gihugu atari abo ngabo ntabwo mbona impamvu abaturage aho bavuga ngo barabeshyira ngo perezida wa repubulika nta wundi muntu ashobora n'izo nzego ntabwo ari ukubabeshyira nizo nzego ikibabaje rero iyo babona turi gutsinda amajambo nguko niko bakomeza kutunyaho ntabwo mukuru arinda ashobora kugenda ngo avuge biriya bijambo batabimutumye abamufashe mu ijosi nawe mbiga ya rero nk'umuntu w'umugabo avuga kwiza amategeko abona abenegihugu bari gupfa akumva ko agomba kubasimbuza umuryango umwe cyangwa ibiri okay noneho rero kanduge ku ijambo nuko umutwe w'ikigano cy'uyu munsi uragira ngo kangondo uyinene umubyimba uyirye umubyinde hari ijambo ry'ikinyarwanda rivuga ngo uyinene umubyimba ukayirya umubyinde ati kangondo ni habi kangondo ni mu manegeka kangondo hitwa nabi hitwa no muri banyahe ibazantu hitwa muri banyahe abana barara nabi hari umugore je numvise kugiganiro numva ndasesemwe ngo wabonye ukuntu abana bakina basket numvise ibinyugunyugu bizamutse numva mbuze ukuntu ngira abana bakina basket gukina basket mayibazo nizikina mu muhanda abana bajya mu bishanga we ntabyo wagiyemo wavukiye kambabwire hari abantu badufashe nk'ibigugu bidafite ubwenge kabone no muri Amerika abana ari giye babona imvura iguye bagasohoka bakiruka nk'udahari ugasanga bakiniye muri ayo mazi abana wabonye ukuntu abana bizihiwe abana bari gukina basket ariko koko mujye mumbwira ukuri ibi bigoryi byafashe igihugu gute bafashe igihugu gute abantu batekereza kuri iyo kina basket wakina basket ushonje turabese ko ntabwo tiwe ko mukunda amafoto ubwo rero wahamagaye abantu urabajyana utoranya imiryango y'abandi bantu banamuye muri hariya abazi kubafotora mufite muri gukina basket basket itunze nde mu Rwanda n'abakinnyi bangahe banyarwanda bakina basket ni bangahe nabayikina n'abari muri Amerika bari bindi bihugu nk'uyu muhungu uyu muhungu akina muri ntuze muri mu ikipe ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa ndamwibagiwe ariko nawe mwamwirutseho mushaka ko mumuhindukiza ibitekerezo ibi bintu byubwira sinagasuzuguro ariko uriya mugore niba afite abana yajyanye abana bakajya bajya gukinira hariya aho ngaho za
Harya muzi muhita hehe mu busanza Kangondo uyinena umubyimba ukayirya umubyinde Byatangiye gute Byatangiye bakoresha iterabwoba bavuga ku umushoramari ari Karera Dennis Kubera iki bakoresha iryo zina Kubera iki bakoresheje iryo zina murabyibuka Nuko mukuru we Businge Johnson ryari zina riremereye umuntu ahagarariye ubucamanza bwa bucamutwe mu gihugu ngo ministere w'ubutabera ariko n'ubutareba byari mu rwego rwo gutera ubwoba abene gihugu kugira ngo hatagira n'usunutse tuzuru ngo agire ngo byo ndanze kubera ko byagaragaraga ko neza Karera Dennis ntabwo yajya gukora iryo kosa ritari mu mategeko kandi mwene se ariwe uhagarariye bwa bucamutwe iryo ryari iterabwoba kwerekana ko umushoramari ari Karera Dennis ryari iterabwoba no gushyira agapfukamunwa ku munwa ku maso no mu bitekerezo kugira ngo uhite ukura meza uhebe icyo nicyo byari bigamije umushoramari noneho impamvu bashaka kurya kangondo mu byindi ni iyi aka kanya bari gushaka impamvu zose zishoboka zo gutera ubwoba gufunga rwarusyo cy'abarezi nababwiye cya genocide nibindi byose bishamikiye kuri ibyo kugira ngo abantu bagire ubwoba numvise ko ngo nta muntu ugomba kwigomeka kuri leta leta izaza ije kunyica noneho jyewe nimvuga ngo hoya ngo ntabwo ngomba kwigomeka kuri leta ariko ubwo abantu mwamenye ibibazo ni banga ni bangahe ku mafoto no ku mashusho bikarangiriraho kwigomeka kuri leta izaza inzani uburozi niranga kuburya ngo nigometse sinibaza uburyo bari abantu batekereza ariko byari bikwiye ko abene gihugu bahaguruka hariya ku ibindi bikorwa by'imyivumbagatanyo ku buryo nta ukuko nta tegeko rihari buri wese agakora icyo ashatse abona kimurengera sinibaza ukuntu ushobora kwambura umuntu inzu isambuye yari afiteho uburenganzira afite ubushobozi bwo gukodesha nta kandi kazagira yarigoye mu myaka yose ishoboka yubaka iyo nzu ashyiraho n'utundi tuzu utwumba ku ruhande kugira ngo abo bantu bazaba mwaho ngaho bazamufashe na waruhuke kuko iyo nzu ntiyayubatse agaramye yariri yarimara byose muraje mubishyize hasi ngo ni umuryango w'ibyo biyongoyongo byo kwa Kagame mushaka guhereza ayo masambu umuryango umwe cyangwa ibiri ikarutishwa imiryango igihumbi na hejuru ubwira ariko gera abantu tuganire bakambwira batirika ibintu biba mu Rwanda ntahandi biba ntariko birashoboka ko ariko itegeko ryanyu rimeze ko ntahandi byaba wambwira gute ukuntu umushoramari akakanya atakiri Karera Dennis wabisobanura gute umushoramari ninde ngo azabonane na bene gihugu kuki umushinga ugomba kuwashyirwa utavugwaho rumwe kuki umushinga ari ibanga ko bavuga ko ari mu gishanga bagiye kuwahinga umuceri niba ari mu gishanga koko akaba ari mu manegeka niba tubwire niba ari umushinga w'ubuhinzi nibande bazaba ufitemo akazi uwo mushinga uzamara igihe kingana iki ese uwo mushoramari niba nta bwishyu afite aremera ko agomba kuba ari abo bantu bose igihe n'agaciro ryabo bakajya gushaka aho baba noneho umushinga watangira gukora akajya yishyura abo bantu amafaranga yabo mu gihe cy'imyaka runaka kimushaka gufata abantu bose nta hari ibigo by'abanyarwanda bose kubera iterabwoba mwabashyizeho nimwibaze umushinga ahantu ni mu manegeka babayeho nabi okay
hari umuterankunga ugiye kuza kuki umuterankunga atajya kumvikana na bene ubutaka akajya guca muri iyo leta kuki ari inteko ishinga amategeko yarucika rumira kuki iyo nama mbona iterana sinye na gasinya kuki tabanje kwicara kuri iki kintu ngo iterane yemeze uyu mushinga ucishwe mu bashinzwe gutora uwo mushinga witegeko noneho bibitegeko kubera iki ndibaza kubera iki umushinga ari ubwiru n'umushoramari akaba ari ubwiru niba ari umushoramari koko ntabwo ari umushoramari kuko ari umushoramari yaza akambwira ati mako iki kibanza cyawe ndagishaka bishobotse nagwa amafaranga angana kunuku kugira ngo mpakorere iki niki niko umushoramari akora ntabwo umushoramari arujya kuvugana nantuze na ujya gutuma uwo mukora rinda namwe mwibaze wenda se umuntu ashaka gukora umushinga wo kubaka ibyumba by'amashuri ari private abonye umuntu ufite isambu ashobora gushyiramo icyo kigo cy'amashuri amubariye amafaranga aramuhaye arigendeye nukuba ngo umushoramari wese muri aka kanya azayajya guca kuri leta kwa ngo leta yirukana abantu uko ishatse ibyo bintu ntabwo byinjira mu bwonko bwanjye gye sinzi utwondo ndemyemo ntabwo byinjira mu bwonko bwanjye ntabwo bishobora kuza ubundi gufata imiryango y'ababyeyi bafite abana bakiri bato abari mu ishuri biki n'ibiki ndi kureba ukuntu bagiye kubasenyura amazu n'uburyo bari gufunga utuntu nk'impunzi zigabweho igitero uburyo bagiye kwimuka mu bihe bibi batafite naho bimukira ariko koko banyarwanda harya ngo mutegereje ko ngo makongo agomba kuza ngo akazana ngo n'ibifaru n'ibiki ubu nta kintu ubona ugomba gukora ariko simbyumva aka kanya mudu ndimo ndi kubona umuntu yahita nkubita ubuhiri mu mutwe neza nabo mukubita pe izuba rivu uje gusenya ikintu naruhiye imyaka mirongo ntangurano mpaye nta mafaranga umpaye ntumpaye n'isambu n'umutungo bingana n'ibyo ngibye ahantu nifuza ngo va mugenda oya nakundi buri kintu bagahita bandasiraho ngo ariko nawe tukajyana mu mva bikabisomo ku bandi ibintu ntabwo byumvikana ibintu mba mvuga ntabwo ari ukurengera ni ibintu bifite logique ku isi hose keretse aho ngaho umushinga ntusobanutse ntuvugwa umushoramari ntashaka kwiyereka banyiri ubutaka ahubwo ngo polisi igomba kubyinjiramo nabwiye mubishunguye mu bwonko bwanyu mwumva bigenda cyangwa nijye mfite ikibazo mu mutwe hari abo mbona birigwa imbere ya za kamera bakina imikino y'intuze y'ubutesi n'ibiki nkaba ngo umunsi byabagezeho bazabibwirane naka kanya ndakibaza kubera iki umushoramari noneho yacecetse uwo mushoramari ufite ubwonko cyangwa amaso bitamwemera kurebana n'abashaka kwimura ngo abagurire ni mushoramari bwoko ki nabo bana nyine bo kwa Kagame niyo miryango yabo bavantara nta bandi bantu bandi bashobora gukora ibyo bintu bishe abantu tureba bahambye abantu tureba abafungiye mu buvumo kandi babakubisa ubufuni ndumva ariyo ntwaro tugomba gukoresha natwe violence kishyirwa iyindi violence mu kariba k'abantu batuva hano none se mbabaza bizagenda bite mu gihe bizagaragara ko umushinga wari uw'umuntu ku giti cye ku nyungu ze ku giti cye n'umuryango we n'abakozi be
bizagenda bite nyuma y'icyo gihe muzakora kimwe abaturage mu ama etage azaba yamaze kuhagera ibi byangwa byose byamaze kuhagera agatsiko k'indobano ni kuko azabagakora mwa buhantu mwebwe muzabyifata mu gute nta na kimwe hakindi muzakora aho ruzingi ingata umushoramari agomba kwegera abene gihugu bitari ibyo abene gihugu bakibusanya bakigendera cyangwa se mugasaba cyangwa ngo cy'ubuhunzi ko u Rwanda rutakibakeneye mutari abene gihugu mwandikire ya UN UN irakora iki kora abo mafia bose nta wundi ugomba gushaka igisubizo cy'ibibazo ni mwebwe abanyarwanda mwenyine ku giti cyanyu nta wundi ntabwo nshaka gutinda kuri ibi bintu ariko uriya shika majando die n'abandi bose muri guhiga mubare kuri bitahire birutwa no kubabwira ko mutakibakeneye mu Rwanda twarabonye uburyo mwagiye musahura mugashaka impamvu kwa Rwigara mugashaka impamvu kwa Rujugiro mugashaka impamvu kwa Mirimo mugashaka impamvu kwa Mironko mugashaka impamvu ibi rero biraganishe mu abanyarwanda aba bantu bafashe ama billions y'amadeni birambabaza iyo ngiye kubona nkabona umuntu araje aje kurata ngo jewe ngo hari umugore ejo bundi nabonye nyamasheke ngira ngo no wari batuye kuko nta muntu ufite business araninga business ashobora kuza kuvuga uburofa nka buri natangiye ri restaurant none umfite naho abantu barara none nashaka umuntu uzibeshya akavuga bene ibyo bintu ajya amenya ko abahaye amafaranga yo kwishyura ya madeni bafashe cyangwa kugura bakiyo muri inzu uvuze ibintu nk'ibyo strategi zo kwambura kwabo turabizi uri kuraninga agashinga kawe bakuje mu gutwi yewe urabizi se buriya rero twabonye uri intangarugero warukeneye gukora ibintu bya kijyambere umushinga wawe ufite nka miliyoni 300,000 none rero twabonaga byaba byiza gukora umushinga wa miliyoni nka miliyari none rero reka tuguhereze inguzanyo noneho umushinga wawe baguhaye inguzanyo iyo nguzanyo bashyizemo ni nko gufata umunyu ukawushyira mu ifu y'ubugari ngo buze kuryoha ubufu bw'imyumbati ngo ubugari ntabwo uzarya byose uzabimena babigaburira ingurube gute ufata amafaranga yawe ugashyiramo amafaranga y'amashetani niba ufite umushinga wawe uri gushakira iki kwirukanka wagiye gahoro washaka ukawurekeraho aho ngo wemere amafaranga yabo funga business udufaranga twawe turyameho numara kwakira amafaranga ukayakira ukabona urabisinyiye kwa heri izo ni strategy bakoresha zo kwambura tuguha amafaranga utuye mu manegeka umushoramari nibikuzaho uzajya umenya ko ibyawe birangiye kura meza hakiri kare ntabwo ndabyumva kugeza gakanya abantu bari mu gihugu cyabo umushinga w'umuntu umwe ku giti cye uretse no kwitwa umunyamahanga we nta nubwo yakagombye kuwasunutsa ubuzuru none umwene gihugu w'icyo gihugu koko ntabwo biza mu bwonko bwanjye ahubwo ikintu mbona abantu bagomba kumenya mujye mwibaza noneho niba bakwimura ku ngufu ati va ahantu uhaguruka genda bigenda bite noneho muri ya matora njye mbabwira ya FPL niba umuntu akwimura ku ngufu ati haguruka torongera genda kandi ukabikora none igikumwe nicyo byananirana
mawoyo na mabandi nyine hari byinshi cyane bari kubahishuri ariko nimushaka kubona yewe rero mako nubwenge bwanje nta wundi mukiro nshaka ubwigenge gusa bwonyine birampagije haryama mu karuri kanje nzikora kanje nta muntu nsoba hejuru nta muntu aza guhondagura ngo byuka ngo byagenze gute ubwo nibwo bwigenge nshaka mwabibonye kwimira imitangwa mu gihugu nyine iki ni ikimenyetso simusiga kivangura bakwimye akazi washwira he kandi bakwimura iwawe ntugire icyo uvuga ntabwo ngiye kurondogora kuko mfite umujinya kuri ibi bintu numvise kandi bikomeje kunjya mu matwi reka mbasezeze nyine akaririmbo kakarimbo natangije uyu munsi bivanye nuko mbona ibintu bihagaze ubundi banyarwanda mukubite hasi iyo bihehe yigize intama ubwo naho mu bindi biganire n'ingira amahirwe uyu munsi ni kwa Mungu kumburi nza kuronka akaryo ejo naho nzagira ikindi kigano mbagezaho ariko mukomeze murebe icyo gukorwa ngo niki Ukimugendera muri ntibucya, bantu babagabo, ukimara muri ntibucya, ntabwo mucumbitse,